Bashuje cyane mwe mwese mukomeza gukurikira inkuru za Shadoto 50 TV. Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese mugenda mukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Muri buze kuza kuba mwanyihanganira. Ntabwo ijwi rimeze neza cyane ariko nzi ko turi buze kuza kuba twabikora. Hanyuma nkakubwira inkuru navuga kuri ubu ngubu ibabaje cyane. Kuri uyu mukobwa yitwa Umunyana Anarisa cyangwa se umwite Mama Sava. Ni inkuru navuga ko ibabaje cyane ni ukuri kw'Imana. Ese ubu noneho ndayiheraye mwakagira Imana. Ubu ndabizi umuratangiye ngo shadu ngo ubwunguzanye ngo bya bintu ngo n'ubundi ngo babavuga ngo yambara ubusa ngo uburaya ibintu nk'ibyo ngibyo. Niga amatwi hanyuma nze nkubwire ngo wasigoye none. Kuri Mama Sava cyangwa se Umunyana Anarisa. Ni umudamu mwamenye cyane. Impamvu mvuze ngo ni umudamu nuko afite n'abana. Ndetse ni n'umudamu watewe agahinda cyane no kuba abantu benshi bamwita indaya. Ni ibintu yatangaje mu kiganiro mu byo mu kwa munani muri uyu mwaka avuga ati ndarambiwe abantu banyita indaya bavuga ngo iki. Ugasanga n'abagabo barimo baramamagara ngo nta mugabo mfite ngo twaratandukanye cyangwa se kumva ngo niba afite abana bangahe ngo yatandukanye n'umugabo benshi bakavuga ngo ni indaya. Aravuga ati ndabirambiwe nge ndambiwe abantu banyita indaya. Ngiye kuguha inkuru impamvu ndimo nakubwira ibi ngibi nuko bifitanye isano kandi inkuru ngomba kuyisasira ukabanza wamenya ngo Mama Sava ni muntu ki. Ntabwo yari azi ko azaba umukinnyi wa filime. Icyo ni kimwe mu bintu ugomba kuba wazirikana kuri uyu mugore. Kuri ubu ngubu umaze gushinga imizi muri filime nyarwanda cyangwa se muri sinema nyarwanda. Ntabwo yari azi ko azakina filime ariko yatunguwe no kuba yahabwa role muri Papa Sava filime ya Seburikoko. Hanyuma aza kuza kuba yabikora neza. Hanyuma Nitegeka Graciana aravuga ati perfect, uzakomeze ukine gutyo ibintu biza kuba byafata urundi rwego. Ni ibintu bigeze ku rundi rwego aho uyu mugore asigaye ashakwa na kampani zikomeye cyane kugira ngo azamamarize. Nganavuga nk'urwunge urwunge kabisa ni brand ambassador warwo. Aho ngaho ubwo ni Munyana Anarisa kabisa ugira gutya akagenda abikora gatanu kuri gatanu. Hanyuma mu minsi yashize yigeze gushyira hanze ni foto yari yicaye mu ntebe mw'abantu. Hanyuma ukuntu yari yicaye abantu benshi barazumingaga iyi foto bakavuga bati mwakagira Imana mwe Mama Sava si ko wagira ngo yari yambaye ubusa mwakagira Imana mwe. Abantu baramwiba ibana baramwiha cyane. Sinzi ukuntu nabivuga gusa yatewe amacumu baravuga bati noneho bya bindi bavuga uri indaya. Bati rwose reba nk'ibyo bintu wowe wakoze ubuse wambaye gute ubuse umumama koko ni gute ushobora gukora ibintu nk'ibi ngibi. Bazumiye foto amafoto agenda ashyiraho menshi bavuga bati Mama Sava kuki ushotora na mwakagira Imana mwe. Ni n'ibintu byavuzwe mu itangazamakuru bigiye bitandukanye bakavuga bati Mama Sava rwose imyambaro yiwe ubusanga benshi bamukurikira kuri Instagram bavuga bati rwose wa mugore urashotorana. Bati kandi iyo myambaro ntago ari y'abamama rwose bafite abana ngira ngo ni ibintu uza gusanga ahantu henshi cyane kabisa. Hanyuma ni ifoto yashyizeho ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa cyenda muri uyu mwaka. Hanyuma aza kuza kuba yakwibasirwa muri ubwo buryo byinshi cyane aribasirwa bakavuga bati rwose ibintu ntabwo ari byiza cyane ugenda ushotora abagabo kandi rwose ufite n'abana wagakwiye kubimenya ni ibintu byinshi cyane. Kuri ubu ngubu nkuzaniye inkuru n'ubundi navuga ko ibabaje cyane kuri uyu mugore aho yongeye kwibasirwa bikomeye cyane. Ngira ngo si ifoto ndibuze kuza kuba nasobanura cyangwa se navugaho amagambo menshi ngira ngo ni ifoto uriho urareba kuri screen yawe. Iyo foto uriho urareba kuri screen yawe ukiyibona ndakeka byanga byakunda hari ibintu wese utekereza mu mutwe bitewe n'ukuntu wabonye
mama Sava yifotoje. Hanyuma agishyira hanze iyi foto, ibitekerezo byabaye byinshi. N'ubundi barongera baramwibasira baravuga bati mama Sava, reka tukugira inama, kwamamara ntabwo ari ukwiyandarika. Ibyo ni bimwe mu bitekerezo rwose bagiye batanga kuri iyi foto. Benshi bati cyo ngaho rero, bati se noneho mama Sava ibi bintu noneho uzanye ni ibiki mwakabyaramo? Abandi batese ukuboko kw'ibumoso ahantu wagushyize kwishe sha ifoto we, anyway I like you, ati se ako kaboko k'ibumoso washyizeho niki niki, bati ugakuraho. Ibitekerezo byinshi cyane byinshi cyane bagiye bamwibasira, n'ubundi bakavuga bati hari n'abagiye batanga ibitekerezo, aya mafoto yawe arashotora na pe, atari ko nta mumama wo kwambara gutyo pe, ati toujours plus belle. Abagabo bavuga bati ni sawa cyane, undi ati congratulations mama Sava, undi ati ati harahirwa uwo imana ya cyegwe ko kreka mana yewe we ikomete, ntabwo ndi muse kuza kuba nabisoma. Eh namagambo y'ubushize bw'isoni, ahubwo wakwanza ati yigaye, abandi bati ibibero byubahwe, abandi bati rwose mama Sava rwose na byumenya ko ufite abana. Ati nibyo koko burya twanabyibazaho nyuma yo kugasoma ngufashe ikima. Ati ibibero byiza cyane, abandi bati ukuntu wicaye rwose uriho uriyandarika. Ati wakuyeho sha akaboko k'ibumoso kwariho waba ubitoye amanya dati bimuse kandi mwakabyaramwe. Ni ibitekerezo byinshi cyane, abandi bati ibibero byiza, abandi bati ni ibitekerezo byinshi. Benshi bamwibase bakavuga bati rwose mama Sava ahaho warengereye umuco, ahaho ntawo. Abandi bati umeze gute, abandi bati rwose ibyo bintu uba ukora ntabwo ari byiza cyane, abandi bati uri indego bamutuka nyine, urwunge ruragukaraga wumirwe. Umve ko ni umugore wibasiriwe mu buryo bukomeye cyane, n'ubundi ariko bikaza atari ibintu bitunguranye, dore ko bakomeza nyine kumwibasira bavuga bati ibintu ukomeza gushyira hanze cyangwa se amafoto ukomeza gushyira hanze, benshi bavuga bati uri indaya, abandi bavuga bati mama Savuri yandarika, abandi bati rwose ibyo bintu ntabwo ari byiza cyane, amafoto ashotora abagabo, abandi bati rwose ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ko ari hatari cyane. Hari n'ingiye yigeze gutangaza ukuntu yahawe akazi na kampani kugira ngo ayamamarize, hanyuma bosi wabo ngo amusaba kubanza kuba yahura nawe hanyuma bagakora ibintu. Gire n'ubundi bitewe no kubona nyine gutya bakavuga bati ni umustari nyine buriya yanabikora, ibintu nk'ibyo nyine urumva ko ari hatari cyane kabisa. Niyo nkuru rero iri kugenda itrendinga kuri mama Sava, aho twabagereyeyo tukababwira ukuntu ibintu bimeze kuri ubu ngubu, aho rwose aya mafoto agenda ashyiraho benshi bamukurikira bagenda bamwibasira mu buryo butandukanye, bamutuka, benshi bavuga ngo yishe umuco, abandi bavuga ibintu byinshi cyane, aho ugenda nyine bamwibasira bamutuka cyane, bavuga bati rwose ibintu ntabwo ari ibintu byiza cyane, uri umumama wagakwiye kubaha abana, bati se abana bawe ubu nibakura bakabona ayo mafoto bazabyifatamo gute, abandi baba bakavuga bati ngo ntabwo ari uburere ubuha abana. Urumva ko nyine ni ibitekerezo byinshi cyane nagusomeye ndetse nanakubwiye kuri iriya foto ya mbere yarari mu ntebe icyo gihe yibasira bikomeye cyane, bavuga ko ngo yambaye ubusa yicaraga mu ntebe nyine bakazuminga bakareba nyine nuko nguko ibintu bimeze. Hanyuma ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Hanyuma niba utaraka subscribe ubikore kugira ngo wicye mu muryango mugari w'abantu bakurikira inkuru za Shadu 250 TV 5 kuri 5. Astra Vista, Jable Sweetaker, akomeza barinde.